Nguko bw'Imana nogiye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo kandi bifuriza ngo amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Twongeye gushimira Imana duhaye umwanya mwiza wo kongera kumva ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo buzambuka mu kiganiro hari ibyiringiro. Ni ikiganiro byezweho nanjye ineza cyane dushimiye data wa twese tugeneye umwanya ntabwo byavuye mu bushake bwacu ahubwo ni umugambi mwiza w'Imana uhoraho nabihererwa icyubahiro. Reka rero tubanze dusenge hanyuma tuze twumva ijambo ry'Imana. Mana yacu kandi Mana igira neza turagushimiye ko ntawe uhanye nawe, tugushimiye uyu mwanya twongeye ko no kwibira kugira ngo twumve ijambo ryawe ntabwo byavuye mu bushake bwacu ahubwo ni urukundo rwawe rwinshi Mana rwongeye kubikora rwongeye kuduha uyu mwanya nuhabwe icyubahiro. Ngo ngwino n'ubundi wongere tuganirize kandi twakire umugisha biciye mu ijambo ryawe. Icyubahiro n'igikundi kibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye, amen. Data nongeye kubaha ikaze muri kino kiganiro. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ni ijambo riboneka muri Zaburi 126 turaza kuba dusoma umurongo wa gatatu wonyine. Haranditse ngo Uwiteka dukoreye ibikomeye natwe turishimye. Uwiteka dukoreye ibikomeye natwe turishimye. Imana yacu nishimwe kandi nihabwe icyubahiro kuko hari ibintu bitandukanye kandi bikomeye Imana yagiye ikora mu buzima bwacu. Data wa twese nabiherwa icyubahiro. By'umwihariko nk'ikiganiro hari ibyiringiro, turashimira Imana yuko tumaze umwaka irivugabutumwa rikorwa. Ni ikiganiro cyatambutse bwa mbere ku itariki 22 z'ukwezi kwa 11/2017. Uyu munsi rero turi tariki 22 ukwezi kwa 11/2018. Urumva ko umwaka urashize. Turashimira Imana ko yabanye natwe muri rivuga butumwa. Turashimira Imana yuko yahagararanye natwe nk'umuntu. Ntabwo byari byoroshye, byari bikomeye, ariko Imana ishimwe ko yabereye maso umurimo wayo. Kandi n'ubu ngubu tukaba dukomeje kwamaze ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ndetse kugeza Kristo agarutse, Uwiteka nahabwe icyubahiro. Rero ndashimira Imana yo nanjye yangiriye icyizere ikantoranya cyangwa se ikangabiza umurimo kugira ngo nanjye mbashe kwamaze ubutumwa bwiza, kuko Kristo yaravuze ngo nimugende mu mahanga yose mwamaze ubutumwa bwiza. Ndashimira Imana yuko nanjye yampaye kwamaze ubutumwa bwiza mu mahanga yose biciye muri uyu mwanya wo gusangiza bene Data cyangwa se mwabwiza bene Data kuri interinete. Uwiteka nahabwe icyubahiro. Kandi ngira gushimira by'umwihariko umuryango wanjye, umudamu wanjye n'abana banjye nabo babana nanjye ku bitekerezo bampa bitandukanye. Imana yo mu ijuru ikomeze bagire neza, ndabashimiye. Ndongera gushimira by'umwihariko buri muntu wese, abantu twatangiranye dusangira buno butumwa bwiza kugeza uyu munsi, ndetse n'abagiye baza nyuma. Mwese Imana mu ikomeze bagire neza kandi ikomeze ibiteho ubutunzi bwanyu mukoresha, umwanya wanyu mukoresha. Ibyo byose Imana itibagirwa imirimo, ndazi ko izayibagororera, kuko ntabwo nkwema kubasengera mvuga ngo Imana yo mu ijuru ikomeze bagire neza, kuko hari wenda twakabaye ntabwo tuziranye, hari abo tutaziranye, hari kureho nabo tuziranye. Ari ugasanga umuntu afashe umwanya we akoze ibyo uvuga butumwa, ni ukuri Imana yo mu ijuru nta kindi gihembo kindi wenda ategereje ku muntu, ahubwo ari ukugira ngo akore umurimo w'Imana. Imana yo mu ijuru ikomeze ibagire neza, kandi Imana yo mu ijuru ikomeze ibiteho muri byose. Ndazi ko muzabona ingororano mukiri hano mu isi, ndetse hariho n'ingororano ikomeye ariyo bugingo buhoraho. Uwiteka nahabwe icyubahiro cyane. Nagira ngo mbibutse ko iyi gahunda yahaye ibyiringiro ifite ibice biyigize. Harimo gahunda yo gusangira ubutumwa bwiza biciye muri audio tuba turi gusangire. Ni gahunda itambwa kuva kwa mbere kugeza kwa gatanu, ariko kuva kwa mbere kugeza kwa kane tuba dufitemo ijambo tuganiraho, intego runaka tuba turi gusangire cyangwa se tumaze iminsi tuganiraho. Hanyuma kwa gatanu iyo tudafite gusenga Imana, dore ko dusenga mu cyumweru cyangwa se kwa gatanu wa mbere w'ukwezi, ndetse n'uwa gatanu wa nyuma w'ukwezi, tuba dufite ijambo ry'umwihariko tuba turi buganireho. Ntabwo muri kwa turi ibyiringiro byacu cyangwa se ijambo ryiza ryo kunesha, ijambo ryo kongera kubona, ryo kwatura umugisha cyangwa se ryo kongera guhumurizanya. Reka nkoreshe ubwo buryo, ariko abo tugenda tubisangira bararyumva kandi bazi icyo nshatse kuvuga aricyo. Hanyuma hariho n'indi gahunda y'ijambo ry'Imana rya nimugoroba. Ni gahunda dukora posta, nyuma tukayisangiza, dupostinga ahantu hatandukanye, harimo kuri Facebook, harimo kuri status za WhatsApp, ndetse no kuri Instagram. Aho hose niyo gahunda nayo ni ukugira ngo dukomeze kwamaze ubutumwa bwiza. Iyi gahunda yaje kugira ngo abantu baba bavuye mu kazi gatandukanye, ugasanga umuntu agize intege nke zo gusoma ijambo ry'Imana, ariko ushobora kujya kuri WhatsApp ugasanga mugenzi wawe wenda yayipostize, hanyuma ukabasha kuyisoma ukumva ugarutsemo imbaraga. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Hari indi gahunda y'ijambo icyumweru, ni gahunda tuba turi buganireho cyangwa se nkora posta nkayisangiza bene Data, ijambo ry'uwo munsi ku cyumweru mu gitondo mbere yuko tujya gusenga. Iyo nayo ni gahunda iba ku cyumweru gusa, ni posti itambuka ku cyumweru gusa. Hanyuma iyindi nababwiye
ijambo ry'Imana rya nimugoroba itambuka kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatandatu. Imana cyo nihabwe icyubahiro. Hari indi gahunda yitwa witinya, nayo yaje bitewe nuko Imana buri munsi iraduhumuriza, ariko ugasanga ntabwo twumva ihumure ry'Imana. Rero dukeneye kwakira ihumure ry'Imana mu buzima bwacu buri munsi. Imana cyo nishimwe cyane, bikwiye rero ko tubasha natekereje ngo ari kugira ngo duce kwa kuntu ushobora kubyuka mu gitondo kumva ufite intege nkeye, kumva urababaye, ariko ushobora guhura n'ijambo ry'Imana kumva rigusubijemo imbaraga, wagize intege nkeye zo kuba wasoma Bibiliya, ariko ugahura n'iyo posta kumva yongeye kugaruramo imbaraga. Rero n'ibyo byose ni ukugira ngo turusheho kwambaza ubutumwa bwiza. Imana yacu nishimwe kandi ntihabwe icyubahiro. Nongera kwibutsa ko iyi gahunda ya Hari Ibyiringiro ifite ijambo cyangwa se aho yavukiye cyangwa se ijambo tugenderaho, ni ijambo riboneka mu gitabo cya Yobu bice 12 murongo wa 4 uvuga ngo erega ari ibyiringiro yuko igiti cyatemwe cyongera kigashiwe ngo kandi amabi yacu akaba ibitontome. Iyo niyo jambo twubakiyeho, niyo jambo tugenderaho, niho Hari Ibyiringiro yavuye. Imana yacu nishimwe cyane. Ndashimira Imana yuko muri uyu mwaka ushize hakozwe ibintu bitandukanye, birimo ko imitima y'abantu yarabohotse, ubutumwa bwakoze, ubutumwa bwa Yesu Kristo bwakoze ibintu bikomeye mu bugingo bw'abantu. Nagiye nakira ubutumwa cyangwa se message ivuga ngo iri jambo rwose Imana yavuganye nanjye, ijambo ryari ryanjye, ukumva umuntu yongere guhembuka. Rero ndashimira Imana ko yakoze uwo murimo biciye mu kumvindura igikoresho cyayo, atari ikindi kintu cyahubwo ari ubuntu n'ineza byayo. Uwiteka nahabwe icyubahiro. Rero ndakomeza kubashimira mwese kubw'uyu mwanya wanyu, kubw'ubutunzi bwanyu, kandi ndazi neza ko mu minsi iri imbere cyangwa se umwaka tugiye kujyamo kugeza Kristo agarutse, tugiye kubona Imana birushijeho, tugiye kwambara imbaraga birushijeho, ko twabonye Uwiteka akora ibikomeye muri uyu mwaka, azakora ibikomeye kurushaho muri iyi myaka iri imbere, tugiye kurushaho kwambara imbaraga. Nongera kandi kubashimira kubwo kwihanganira kugenda wenda rimwe n'umwakira amajwi atameze neza, bitewe n'uburyo dukoresha, ariko twizeye Imana ko mu minsi iri imbere n'ubundi hamwe na Kristo ibintu bizagenda neza, tukabona ibikenewe, ibyuma bikenewe kugira ngo tubashe kuba tukajya dukora ivugabutumwa nk'uko bikwiriye, kandi amajwi akaza abanogeye. Ni ukuri Imana mu ijuru ikomeze ibahumurije bwo kwihanganira ubwo buryo bwagiye bwo butandukanye, ariko nta yindi mpamvu kugira ngo tubashe kwambaza ubutumwa bwiza. Ndumva nezerewe n'Imana muri kano kanya, ndumva nshimye Imana mu buryo budasanzwe kubwo kubona iki gikorwa gikomeje kubaho, atari imbaraga z'umuntu ahubwo ari imbaraga z'Imana. Ishimire umusanzu wa umuntu wese, igitekerezo, ibitekerezo mwagiye mu mpa bitandukanye. Ndabashimiye, Imana ibagire neza kandi ikomeze ibiteho, kandi Uwiteka wakomeje kubakoresha kugira ngo muhe bira bitekerezo bitandukanye, n'ubundi akomeze abakoresha imirishe kugira ngo turusheho gukora umurimo w'Imana. Ndahamya neza ko iyi gahunda Hari Ibyiringiro ni gahunda ije atari ukugira ngo abeho idini cyangwa se itorero, ahubwo kugira ngo turusheho kwamaze ubutumwa bwiza. Nagiye nakira abambaza ngo mbese iri naryo ni itorero, ise rizaba itorero? Oya, ntabwo ari idini, ntabwo rizaba itorero, ahubwo ni ukugira ngo turusheho gusangira, turusheho kwamaze ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Gusa hari ibikorwa bitandukanye bizakorwa hamwe gufasha, harimo nko kugira abo tugenda dufasha mu buryo butandukanye, ariko ntabwo ari ukuvuga ngo rizaba rije ari itorero. Imana cyo ntihabwe icyo, kuko nanjye mfite aho nsengera, mfite umushumba unyoboye, mfite ndi munsi y'ubuyobozi bw'abanyoboye kandi bw'ababyeyi banjye mu buryo bw'umwuka, kandi ndahamya neza yuko nzabagiraho umugisha nabo. Imana nishimwe cyane. Rero nabifuriza umunsi mwiza, aho tumaranye umwaka, isabukuru nziza, n'abandi bagiye baza nyuma, namwe twese dufatanye gushima Imana kubw'iki gikorwa kimaze umwaka gikorwa hamwe na Kristo. Uwiteka nakomeze abagire neza. Uwiteka wakoze ibikomeye mu minsi yatambutse, n'ubundi arakomeza dukorere ibindi bintu bidasanzwe mu bugingo bwacu muri iyi myaka iri imbere, haba mu mwaka utandetse n'indi myaka izakurikiraho. Uwiteka agiye gukomeza kudukorera ibintu bidasanzwe, dukomeze twitegure kugira neza kw'Imana kuza ku buzima bwanyu. Reka nsoze mbifuriza ngo umugisha w'Imana ukomeze ubane muri byose. Shalom, shalom.